Ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega ahazwi nko mu gakinjiro ahagana isa 12 z'umugoroba nibwo muri koperative yakora umugabo waruzwe ku mazina y'Ingrishi yaje kwitaba Imana nk'uko bamwe mu babonye uru rupfu rwanya kugendera babidutangarije. Uyu muntu yakoraga hano bisanzwe ku mamodoka akorera hano aje yigenza ari muzima abahuye n'ikibazo cyo kwita afatwa no kuruka bisanzwe bitangira ruka amaraso baye ngombwa ko amaraso ahita aca mu mazuru no mu kanwa ahise aryama hasi birangira avuye mu buzima. Bo abaganga nta kintu wadutangarije nta kintu bashobora kutudangariza kuko bakoze ishoboka byose baramuhanagura nta kindi bahita bagenda. Uru rupfu tubimenye nko mu minota 10 ishize yari umusherisheri hano mu gitondo yari muzima yakoraga mu voma sirikira nanjye yanyuzeho namurebaga mu kanya gato yakarangiye nyine twumva amakuru ko ngo ageze hano agahaga akaruka amaraso kandi akamuca mu mazuru ubwo duhita tuza kureba nyine ahita yitaba Imana. Donc yabanje kuruka amaraso andi ahita aca mu kanwa yabikoze asutamye igihe kiragera ita abura imbaraga nyine. Uko byagenze umuvandimwe twakoranaga yaje ari kumwe n'abakiriya kuko yakoraga ku modoka noneho aje asubira inyuma agiye kushaka imodoka ngo aze atware ibintu ageze hano imbere hari imbere y'amarembo mwamubonye yageze ahita yicara atangira ruka amaraso arutse amaraso rero duhamagara muganga ambulance iraza amaze kuza isanga umuntu amaze kuruka amaraso ambulance atubwira ati rero umuntu yapfuye nta kindi twamumaze reka duhamuhamagare polisi ibishinzwe. Ariko mu buzima busanzwe twamubonaga agenda nyine kuko n'ubundi yiriwe hano akora moving nta kibazo arafite. Bakomeza badusobanurira iby'uru rupfu rwanya kugendera English ndetse bakagaragaza ko ashobora kuba yahitanywe n'uburwayi. Turakeka ko ari nk'umwijima ariko ntabwo twayipereseza ni ugukeka. Urumva uburyo umuntu arutse amaraso uwo mwanya kandi ibyo byo gukeka sinabyo ko abaganga bavuye ntacyo badutangarije. Nyine twese biratubabaje kandi umuntu akongera akabona ari amayobera kuba wari uri kumwe n'umuntu ari muri muvoma akora nk'abandi nk'uko abandi bose uri kubabona bagenda ukabona yitabye Imana biba ari ibintu bibabaje cyane. Njyewe ikintu nkeka ko ari umwijima ushobora kuba waturitse kuko niwe ufata kuriya niwe wica kuriya kuko hari n'undi mugenzi wacu twakoranaga hano nawe wishwe n'umwijima kuriya nawe yapfuye arutse amaraso. Twebwe nyine urumva ikibazo turagifite kuko muganga yaje atubwira ati umuntu yarangiye duhamagara polisi niyo dutegereje ayo kugeza amagingo ntabwo iraza ariko ikizanye ni uko yabangwa ikaza wenda ikareba icyo yadufasha muri icyo kibazo nicyo kintu twifuza. Ni mu gihe twari nziza dukubuka muri aka gace uyu murambo wa nyakwigendera utarashobora kuba watwarwa n'inzego z'umutekano dore ko wari washyizweho shitingi ndetse bamwe mu baturage bakagaragaza yuko ibiri gukorwa ari ugushinyagurira uyu murambo wa nyakwigendera English. Remy Ngabo, Nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega. N'abasaga 35 babanaga bitemewe n'amategeko bo mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga aho kuri wa gatanu bashyingiwe. Bamwe mu bashyingiwe bagaragaza yuko uku gushyingirwa kwabo kugiye kubafasha mu kwiteza imbere nk'uko babidutangarije. Tumaze imyaka 28 uko twabonye ko tugomba kuba tubana mu buryo bwemewe n'amategeko bigiye kudufasha kwiyubaka bikomeye cyane ko hari n'ibitagendaga neza nk'imihango imwe yatarakundaga kujya bikorwa neza. Nahisemo gusezerana kubera ko bizamfasha kubana neza n'uwo twashakanye nta bintu by'amakimbirane. Abana bafite uburyo cyo bagomba kuba bagakurikiranwa n'imiryango kuko bafite aho banditse ku babyeyi bagomba kubakurikirana nk'imiryango. Ikintu nashishikariza abandi batari basezerana ni uko nabo bagerageza gutera intambwe kuko ibintu ni ibintu byiza cyane buri wese amajije guhitamo kwisobanukirwa agafata icyemezo cyo agomba kuba umugabo byemewe n'amategeko akagira n'umuryango abana nawo akakubaza inshingano zabo. Tuvanyemo isomo ryiza cyane ku buryo niyo ntabwo buriya bazongera kugira wenda nk'amakimbirane
kuko bumvishije inyigisho. Umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Gahanga rero Tubuke Emmanuel nawe akomeza agaragaza yuko uku gushyingirwa bigiye gukemura amakimbirane yo mu ndetse agira n'ubutumwa agenera abaturage muri rusange. Intego yo kugira umuryango mwiza w'abanyarwanda, umuryango utera imbere, umuryango wumvikana, umuryango w'amahoro. Nyuma rero yo kongera kwibuka yuko itegeko nshinga ry'u Rwanda rishaka rivuga ko umuryango ariyo shingiro kamere y'imbaga y'abanyarwanda, turebye imbere n'inyuma tugasanga dufite ikibazo cy'abana bigwingira hirya no hino. Twarebye ikibitera dusanga mu bibitera harimo amakimbirane yo mu ngo, kandi mu makimbirane yo mu ngo twaje gusanga harimo aterwa no kuba abantu babana batarashakanye mu buryo bwemewe n'amategeko. Dufata rero umwanya wo kuvuga ngo reka duhuze aba babyeyi tuganire nabo kugira ngo bagire urugo rushingiye ku mategeko rubafasha, ariko runaho icyizere abana babyaye bumva yuko bari kumwe n'ababyeyi bazagumana atari rwigere urumbe cyangwa urahare ejo uzagenda. Ni muri urwo rwego twahisemo gusezeranya ngira ngo muri uyu mwaka ubumwe bwa gatatu, kandi turateganya gusezeranya n'abandi turifuza ko mu murenge ntawe tuzasigara mutarasezeranye. So ubutumwa natanga ku baturage ni uko muri iki kinyejana tudakwiriye kubaho dufite urugo rubana buryo butemewe n'amategeko. Niba kuko umuntu umubana kandi mwara hujwe n'uko mwakundanye, gusezerana n'icyo cyakabaye ikibazo, kuko gusezerana biha umutekano umwe muri mwebwe yasigaye undi yitabye Imana, bigaha umutekano umwe muri mwebwe igihe undi atabonetse, ariko no mu gihe habaye impaka bikemurwa n'amategeko. Iyo rero nta mategeko mugenderaho usanga bibagiraho ingaruka kandi bigatuma abana nabo bagira umutuzo. Ni mu gihe kuri ubu muri uyu murenge wa Gahanga amaze gushyingirwa abasaga 420. Remi Ngabo Nziza, BTN TV, mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga. Ni umugabo witwa Felicien wari usanzwe ayobora isibo y'abishyize hamwe ngo yaje gutungurwa n'uko nyuma y'uko atanze amakuru y'umuyobozi w'umudugudu ngo washakaga kwifunga amafaranga y'umukecuru utishoboye, nyuma yaho uyu muyobozi uyobora uyu mudugudu ngo yahise aza amuhagarika mu nshingano ze ndetse amuhagarika nta n'integuza. Ibyo uyu mugabo avuga ko bitamushimishije. Nitwa Ndemere Felicien, nkaba ntuye hano mu murenge wa Karangazi mu kagari ka Nyamirama, mudugudu wa Kayange ya kabiri. Nayoboraga isibo y'abishyize hamwe se byaturutse ku muyobozi w'umudugudu bita Rutaremara Viseni, byakomotse mbega ku kibazo cy'iyi nzu y'uno mukecuru. Yashatse kurya amafaranga ye, ariko ndabimenya ngerageje kubikurikirana aranyeguza. Njyewe numvise ngo navuye ku buyobozi bw'isibo, mubajije impamvu arambwira ngo ntayambwiye ngo nihaye gukurikirana iby'iyi nzu bitandeba. Rutaremara ari nawe usanzwe uyobora uyu mudugudu, tuvugana nawe ku murongo wa telefone yabanje kwikubitira agatwenge, ubundi adutangariza ko icyamuteye gufata umwanzuro wo guhagarika uyu mugabo ku nshingano zo kuyobora isibo ngo yari yabanje kureba asanga uyu mugabo adashoboye, ibyatumye afata umwanzuro wo kumuhagarika. Buriya rero nkubwire, buriya ni ukuvuga ngo uriya mugabo uwa Felicien anakubwira kugira ngo aze no ku buyobozi, urabyumva? Kimwe n'uko nanjye nanganirwa gukora gahunda za leta bitifu akanya gusa, ni ukuvuga nawe ari muri iyo gahunda yo mu bantu batakoraga. Namuhagaritse uwo munsi hari abaturage ndongera mbivugira mu nama, mbivugira mu nama bishakira undi ajyaho. Nyamara nubwo uyu mugabo yahagaritswe ku nshingano ze, abaturage yari ahagarariye ntibyigeze bibashimisha, dore ko bavuga ko nta nicyo bamushinzaga mu buyobozi bwe. Byaratubabaje kubera yuko ataje ngo amwegure avuge n'icyo amweguriyeho ngo tukimenye. Noneho tugiye kumva twumva ngemere ngo bamuhagaritse ngo kuyobora, tuti se ko yatuyoboraga neza byatewe n'iki? Batuwe umukuru w'umudugudu nikakura yamwicaje ngo niyicare, aragenda azana umuhungu wari uvuye Shimaporo utuye hano haruguru, aramuzamara ati uwo nashyizeho n'uyu, bati nimumuzane. Amuzanye aramwihakana ati reka data uyu simuzi. Ese ko wumva ari we washyizeho, hanyuma bigende gute? Ati njyewe ntashaka n'ingemeri nta wundi. Ukuntu byagenze nyine ni kwa bose bari kubivuga, n'ubu natwe twari duhari twose
dore ikintu byagenze twagiye kubona bari gukora umuganda hano uyu muyobozi wacu wise wita Ndemere nyina araza amaze kugera hano ngo ati ngo yasinkushaka hano nago kiri muyobozi nje ngukuyeho nyine hagera umuturage umwe n'umwe mubaze mpamvu havuga ngo ati mpamvu ni nje wiyise ni nje wiyize yo kugera mukuru yanongeraho ngo ati ngo hano nubune nawe ubuyobozi buhari ni mu kigo ati timfitemo uburenganzira nje gukuzaho umuyobozi nkamushiraho ibi bihuriranye nuko hashize iminsi mike bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu batangarije BTN TV ko batifuza ko uyu muyobozi yakomeza kubayobora ahubwo bagasaba ko bafashwa guhitamo uwo bishakiye ubuyobozi bw'uyu murenge wa Karangazi bwari bwadutangarije ko iki kibazo bugiye kugikurikirana Gatete Jemusuku niko yari yabigarutseho mu mwanya w'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Karangazi ubundi ndetse n'umuyobozi n'umudugudu ubuyobozi bwese udakorera abaturage w'intara ya Rumonyi ubundi nibyo umuturage utekanye wishimye niyo siroga yacu ubwo rero mu by'ukuri nibibaye ari by'ahubwo duhaye umugoro ntabwo twatubizi ko ari uko bimeze uyu mugabo Felesiane wegujwe hari icyo yisabira inzego zitandukanye kugira ngo ibyamubayeho bitazagira undi muyobozi bibaho njyewe numva inzego zo hejuru uhereye ku rwego rw'akagari cyangwa se no hejuru yaho bakagenzuye inzego ntoya zo hasi yabo imikurire yazo kuko turarengana cyane kandi abisibo nibo bakora ikintu cyari cyo cyose abo baturage batuye muri uyu mudugudu bakomeje gushyira mu majwi uyu muyobozi wabo bamushinza ngo kuko batubahiriza inshingano ashinzwe bikagaragara ko mu gihe nta gikozwe abo baturage barakomeza kwiberaho nk'abadafite umuyobozi w'umudugudu nk'uko babidutangarije mu majwi yabo Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare.